bamaze kuba intore y'umukogoto ntabwo ari akiri inkomarume murahagarara hariya musururu moja mureba hano mwese ariko ku buryo nza kubabona ku murongo umwe urahagarara neza ibintu muzi ntabwo ibyo byo nakwiribanye ubu ndagiye haruguru hariya ndagira ngo Eric tere ntambwe uzibere umuhungu Eric n'uyu n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane impundu z'ababyeyi twakira umukuru w'umuryango twakira Irambo ntabwo muvugaho ibintu byinshi ariko ndamuvugaho ibintu bibiri uyu mwana arinze ageze uyu munsi ataducishije inka z'inshacyuho nta rubanda rwatwiyamye kubera uyu mwana uyu ni umwana utarigeze yonesha kuva ku rubingo ndetse n'imbuto muntu uyu muhungu ni umwana udahuzagurika mu bize ubwenge bwuzuye umutwe kujya kwiga nuko n'abafite PhD bakenera amahugurwa y'akazi ariko niyo atajyayo ubwenge afite bwabatunga nagira ngo rero nkubwire ko muguhaye muguhaye aho yari yicaye ndahicaza abandi genda sobuko kuramutse kandi kumuzana n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane impundu z'ababyeyi twakira umukuru w'umuryango maze asuhuza ababyeyi ababyeyi bamuramutse nk'ababyeyi maze bamuha umugisha wa kibyeyi nawe agira ati babyeyi nciye bugufi mbasuhuze nicaye bugufi mbasuhuze mundamutse maze nimubyemera mumugisha kubabyeyi Eri zamura amaboko usuhuza aba bantu bose mwakire umukuru n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane twongera kwakira umukuru w'umuryango maze nyakugira imana izo mpundu iyo nzumvise menya ko umuhaye ibyicaro njya kugira imana cyane nicyo bivuze nagira ngo ngire Petero ko Eric namuheruka agakera kwicaza amaboko yacu ntabwo njya kugaruka inyuma yawe wa mugani nawe wabivuze uti ndahicaza abandi reka muri icyicaro kimukwije gikwiye umukwe ubu noneho hajya ngo twasuhukura wa muhango rero iminsi mukuru w'abagore ugakomeza dukomereza aho twari tugezanye kugira imana oya uretse gato shaha amahirwe amahirwe yanyu iyo data yanyambitse umudari w'umudari ndashimira ko nakiriye abashyitsi baheruka ubundi gukomereza hazongera ngabire dore atazanyaga yarangabiye nagira ngo mushimire Murigande mushimire Alphonse n'umuryango wanyu wamusonera tubashimire ko mudushimiye umwana mukaba mumugeneye n'icyicaro cy'umukwe wa kwezi gashimwa iriya ntebe y'imvunwa mumuhaye iratwereka icyizere nagira ngo rero ngaruke imbere yawe nkubwira ko umunyarwanda yavuze ngo akebo nigeramo ariko nabizera imana ijambo ry'imana rikavuga ngo ibyo mushaka kugirirwa mubigirire abandi agakimbagira buhoro Yeah.
Kandi kugira ngo ariko ko ntaguhararutswe
uje nguherekeze nze mbone ndamutse umukazana eh wereza su kujyana rero nkugereje hani bakumbagira mu mashya hari biwacu kwa higiro muratubona nuko nuko bagabo mukomye mu mashyi rero reka n'ababyeyi numve niba babibonye mwatubonye mugeni rero ayo mashyi nizo mpundu wumva ababyeyi bakwereka ko bakwishimiye banakwereka ko bagukunze hariya harimo abazi guhugura n'abazi gushishira nugira aho usitara ntabwo tuzaguhutaza tuzakumenyera umuhugura kubera ko bona ari ababyeyi buje impanuro uje rero tugushaka ariko cyane cyane uje uri umuti wacu hari umuhungu Eric amaze iminsi afite isaha n'isaha inda ni ukuri ko Imana ubwo uje buriya aratuza Eric haguruka uca ushaka n'ushaka kubasimbuka impamvu ikuzanye ni ingenzi rero nkubwire ngwino nkubwire igira hino aho hantu kuri uwo muziki hashyira akabago ndabanza nguhe ikiganza ndagushimira ko wahisemo umuryango wa Musonera ugashima ko ariho twagusabira umugeni uriya n'umuryango w'imfura icya kabiri ngushimira ni uguhitamo umukobwa usutya uyu mukobwa ni mwiza ndagafisha igihe twagiye rero tumuramutsa tumwitaza ndagira ngo umwegere mu rumange bukwasi nta mazamu ushaka hagati yawe nawe egera umwana ashaka n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane dushima kandi dushima urukundo ati nkundira nubwo mu muryango mukunze neza mubwire ko mwubaha mubwire ko nari gukumbuye mubwire ko nari gukumbuye yakugira Imana mubyeyi mwiza imiryango yombi yagize iti giye nikigera ubadusabire uhagarare ku nkingi ya mwamba maze imiryango yombi yari imiryango ibiri ariko yahanye igihango maze ifatanye n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane impundu z'ababyeyi maze irambona nawe yagize ati nkundira ubwira umuvandimwe uwo nkunda nagira umuvandimwe utume igihe nikigera unsabire maze bampa umwanya mwambike impeta ati nkundira wakiriza indabo zasoromwe ku bwawe zasoromwe nk'ikimenyetso cy'urukundo rwinshi gukunda maze unyemerere bakwakire nkwambike impeta nk'ikimenyetso gikomeye cy'urukundo rwinshi kugomba bitari uyu munsi ndetse bizanahoraho ndagukunda ndetse bizanahoraho n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi ati nkwambike impeta igaragaza ko nkubaha ndagukunda nongere nkugwe mu byano maze imiryango yacu n'amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi nyakugira Imana mubyeyi mwiza banambwiye ngo igihe nikigera nze kubibutsa maze dukinguruka ababyeyi maze ati si ibyo gusa ahubwo musabire mushiki wanjye atambuke maze anyegereze impano ati nkundira mugeni nkunda mukunzi uhindukire maze wakire impano itangana uriwe wakiriye impano n'ibiganza byawe nk'ikimenyetso kigaragaza ko ngukunda nkubaha kandi bitari ubu ndetse bizanahoraho n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi dushima maze mugeni ati
agasuzi kamanutse kazamuka ikundira nanjye wakiri impano ikimenyetso cyerekana ko ukunda ati nkundira irambona nubaha wakiri impano n'ibiganza byawe ikimenyetso cyerekana ko ubaha ukunda kandi bitarubaho ubwo bizanahoraho n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi dushima maze irambona ati nkundira mugeni nubaha tubanze ku muryango wampaye umugeni maze ngushime ke umukuru muryango maze natwe n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane aturutse ku muryango twakira umukuru muryango ati nkundira nkwereke umuryango maze icyubahiro umuryango ati nyemerera mu izina ry'umuryango nkwereke umukwe w'umuryango ati icyubahiro mugomba unyemerere singukore mu ruhanga rwawe ahubwo yakire ingofero yakire n'ubyemere ushyire mu ruhanga rwawe rw'imfura icyubahiro kuko ugomba singukore mu ruhanga rwawe umubyeyi nkundira wakiriye inkoni izagusindagiza mu zabukuru kugira ngo uzakomeze umubyeyi izina ry'umuryango n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane aturutse ku muryango wo kudushima ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yo kudushima ati si ibyo gusa ahubwo nkundira nawe dusubira mu byicaro izina ry'umuryango umubyeyi warahabaye kandi nubwo hari n'abandi babyeyi barahari ati nkundira nkwereke undi umwe mu babyeyi nkwereke umwe mu babyeyi n'umuryango nkwereke maze irambona yabikira bati singugira imbere amaboko masa ahubwo wakiri impano n'ikimenyetso cyerekana ko vubaha ukunda kandi bitari ubu ahubwo nubaha umuryango ndetse bizanahora n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane aturutse ku muryango wo kudushima singugira imbere amaboko masa ahubwo unyemerere wakiriye impano nk'ikimenyetso cyerekana ko nubaha umuryango nzawubaha kandi bitarubaho ngo bizanahoraho n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane aturutse ku muryango wo kudushima ati twe mbere dufatane ifoto y'urwibutso subira mu byicaro mubyeyi iyo mpano igaragaza icyubahiro tugomba umuryango ndetse ko tuwubaha kandi tunabakunda nsabira bene gusenga Eric Kasi ankundire yigire heta usabire Kasi usabire Kasi atambuke yigire hino ati nkundira muvandimwe nyemerera ngushime maze icyubahiro kugomba n'urukundo rwinshi kugunda unyemerere nkwereke irambona usuhuzanye maze irambona ati singugere imbere amaboko masa nyemerere wakiriye impano idashobora kungana uri we ariko n'ikimenyetso cy'ishimwe rikomeye kugomba warakoze ibiganza byacu
amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi nacyo mfite naguha kingana uriwe kingana kungana ariko nkundira uyu mwanya nongere mbikongorere ndagukunda kandi ndakuba bitaruvu gusa ahubwo bizanahoraho none icyo cyubahiro cyinshi kugomba n'urukundo rwinshi kunda nyemera nkwereke Irambona Eric musuhuzanye maze Irambona ati icyo cyubahiro nanjye nkugomba nkundira sivugera imbere amaboko masa wakira impano idashobora kungana uriwe ipangana ukungana ariko yakire nk'ikimenyetso cy'ishimwe rikomeye tukugomba urakoze n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi ati cyubahiro nkugomba unyemerere dufatane ifoto y'urwibutso ati Natalie icyubahiro nkugomba bagutwaze maze bakugeze mu byicaro byawe ubwire ko nkubaha kandi gukunda ndetse bitari ubu bizanahoraho Irambona ati si ibyo gusa ahubwo dutambuke nkwere ku muryango wazomerekeje rwinshi mbakunda munyemerere mbereke umukazana w'umuryango n'ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane twakira umukazana w'umuryango mundira izina ry'umuryango ukazana basubuze ibyo bimuramutse
amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi dushima n'amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi muranyemerera ibiganza byacu tubikoreshe ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane agira ati kugira maze uyu mwanya twice no mu byicaro byacu kugira imana undi mwiza ntacyo dukomeze dukeze ababyeyi dukomeze tubataramire maze ubundire nsaga itorero ry'umuryango rifata uyu mwanya maze rikoresha amajwi yabo twongere dutarame kujya kugira imana nunyemerera ndatambuka ngenda niruke ndabona ageze mu muhanda maze mpamagara batahira baza bakubwira amazina y'izo badukwereye nyaruke mbabwire ku rwuri yego dawe Ibiganza byacu n'amashyi menshi cyane.